n'abayobozi b'amashuri muri rusange ubwo mbere yuko tubyinjiramo bwana mugenzi akaza kuza kudufasha CDG kugeza kuri ubu ngubu abarimu bamaze kubaboneka n'abayobozi b'ibigo cyagenze bite wenda mubaza no kuduha ishusho gatoya no tukaza kwinjira mu buryo buri tekinike niho mugenzi atubwira ukuntu byakozwe uko bimeze n'uko bihagaze kuri ubu ngubu ya murakoze cyane nabanza no gusuhuza abarimu aho bari hose mu Rwanda ngira ngo hari abageze mu ishuri hari abarigezemo ariko hari n'abaza kwigisha ku isaha ikurikiraho nagira ngo mbasuhuze aho bari hose nasuhuze abayobozi b'ibigo by'amashuri ndetse nasuhuze n'abarangije kubona aho bazajya kuko nzi neza ko abenshi bamaze kubona aho bazajya kwigisha kandi ubu bari mu myiteguro icyo navuga ni uko uku gushaka abarimu wenda leo araza kwisobanura neza kuko niwe ushinzwe imicungire y'abarimu dufatanije twese mu by'ukuri iyi recruitment yagize umwihariko yuko twashatse abarimu n'abayobozi b'ibigo by'amashuri dukoresheje ikoranabuhanga ni ikintu gikozwe bwa mbere cyanadufashije rwose kugira gahunda inoze aho usanga gahunda yari hari wenda yo kujyana amafiles ya kudepoza ku karere tukagenda tuyafata natwe tukayajyamo tukagerageza gukora analysis ibyo ngibyo mu by'ukuri muri recruitment byaratworoheye kubera ko imyanya baraplayinga mu by'ukuri ababashije gukora application barenze 179 muri system ababaye shortlisted bari bujuje ibyangombwa babaye 64 naho ababashije